Nikangusuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza mukunzi wacu ugenze ubana natwe mu buryo bugiye butandukanye waba uri hose uduteze amatwi ariko twumva nizere ko ibihe byawe bimeze neza ndetse niba bitameze neza ndagusaba kwihangana uko byamera kose nge nitwa tewe kwisonga kaza Ibendera TV aho waba uri hose reka nizere ko wamaze gusubscribinga maze ukaduha igitekerezo cyawe maze byinshi tukabikora ku bwawe byinshi tukabikora ku bwanyu byinshi mukadukurikira ku bwacu kuko ari byo tuba twabateguye nizere ko abanyarwanda aho muri ko twumva mwese muherereye mumeze neza reka nizere ko abarundi mwumva ikinyarwanda neza ijana ku ijana uko fresh mumeze neza ndetse aho muri hose namwe diaspora mwese nago twabarenza ingoyi kuko turabizi nubwo mugira iyo hirya mukibagirwa ikinyarwanda ariko nizera ko ntago mwabura kujya mudutega amatwi mutwumva nubwo ikinyarwanda kiba ari gicye ariko hari ibyo mwumva mu so mujye mwihanganira ndacyari njyewe nitwa tewe kwisonga kaza Ibendera TV mu bisanzwe tubafitira amakuru menshi agiye atandukanye muri kano kanyu umunsi turaza kubabwira indirimbo nshya ya Juno Kizigenza ndetse na byinshi atangaje na bimwe mu byakuriye abanyarwanda batari bake mu mafoto Juno Kizigenza yakomeje kugenda ashyira hanze byose nibyo muraza gusanga mura no makuru twabategwe tugiye kubagezaho turaza kubabwira umuhanzi Platini umwe mu bari bagize itsinda rya Dream Boys uri gukora cyane kugeza uyu munsi wa none aho ubwe yabashije gufata izindi ntera akerekeza mu gihugu cya Nigeria aho agiye gukomereza ubuzima bw'umuziki ndetse nabyo tuza kugarukaho muri kino kiganiro turaza kuruka kandi mu nkuru y'agahinda isa naho ibabaje mu mpanuka ikomeye uwitwa Eddy kenzo yakoze imana igakinga kaboko ni kuri uyu munsi Juno Kizigenza akomeje kugenda agaragaza ndetse ashyira amafoto yo mu bwana ndetse aya mafoto yakomeje kugenda yibazwa n'abantu batari bake mu buryo bugiye butandukanye nyuma yo gukora indirimbo Prism yateguje abakunzi b'umuziki we muri rusange ko afite indirimbo nshya yiyitiriye ndetse yise Kizigenza mu mafoto yo mu bwana bwe indirimbo ikaba itegerejwe n'abatari bake ndetse ikaba ikomeje kugenda ivugisha abantu batari bake ni nyuma yuko tubabwiye mu ndirimbo yasohotse gato cyane ari kumwe na Wese mu butumwa bugiye butandukanye benshi bagiye bakomeje kugenda bavuga ko uyu muhanzi yabakundana na Wese ariko twabagaragarije ko iki cyaba ari ikinyoma muze kongera gusora mu biganiro byacu muze kureba neza nyuma gato cyane twabuge ko aba bahanzi uko ariwe cyane by'umwereko Juno ari mu moko meza ya management nziza murebe indirimbo Prism ubwo yari giye gusohoka ntago yigeze asora cover yayo na rimwe ubwo icyo yakoze yasohoye ifoto y'umukobwa abenshi nayo yabavugishije abatari bake ikavugisha abanyarwanda batari bake mu buryo bugiye butandukanye asora ifoto y'umukobwa wambaye ubusa maze ivugisha abantu batari bake nyuma gato Juno Kizigenza nyuma yuko ibi byari bimaze gutangazwa na Bruce Melody bongeye kubyina indirimbo ya Medi nyuma yuko nabo bari bagaragaje ko uyu muhanzi Medi yaba yaguze views Juno Bruce Melody twavuga ko bari mu moko meza ya management nziza imenyereye gucuruza umuziki wa hano mu Rwanda ko karakanyuzemo kugira ngo nako mubashe kumva mu gasobanukirwa burya nicyo tuba turusha abandi mwebwe mukurikira Ibendera TV tubagezeho makuru meza kandi yizeye kugiye so Juno Kizigenza yakoresheje ifoto ye yo mu bwana bwe maze ateguza abantu indirimbo ye cya Kizigenza mu butumwa kandi yanyujije ku mbuga nkoranyambaga ze akoresha umunsi kuwundi nka Twitter Instagram yagaragaje ko nyuma y'icyumweru kimwe asoye indirimbo yavugishije abatari bake cyane mbere na nyuma yuko ayisoka yagize ati reka dusore andi mashusho kuri niga muri uyu kuri wa gatanu tariki ya gatandatu kanama nina ukunye noneho kandi turebe ibikurikiyeho indirimbo nshya kuri uyu wa gatanu wa Juno Kizigenza reka tuyitegereze mwebwe muri kutwumva nkuko musanzwe mumenye Juno Kizigenza aritegura gusura Kizigenza iyi ni foto kandi yakoresheje nk'integuza y'indirimbo ye nshyashya Juno Kizigenza agaragaza ko ari ahantu heza mu nzu nziza ya
yubatse neza ndetse irimo n'ibirahure byiza by'imiryango myiza amadirisha meza ndetse byinshi bigiye bitandukanye. Uyu muhanzi kandi ari kugaragara mu gukora cyane mu muziki, agakundwa n'abatari bake ndetse agakunda no kugaragaza n'udushya tutamenyerewe hano mu kuvugisha benshi mu bakunda umuziki muri rusange mu rwiwe umuziki cyangwa se no mu ruhando rw'imyidagaduro. Bamwe na bamwe basigaye bategereza ko asohora indirimbo kugira ngo barebe agashya kagenda kagaragara mu ndirimbo, cyane cyane ko nk'uko akunda kubyivugira agira ati ndi rutwitsi muzi Juno Kizigenza. Aherutse kandi gusohora indirimbo yitwa Prismi yavugishije abatari bake nk'uko mwakomeje kugenda babigaragaza. Benshi bakomeje kugenda bibaza byinshi kuri uyu mugabo aho yaba ari, ariko twababwiye ko ari mu maboko ya management nziza uyu bamwita Nando, umugabo usanzwe umenyerewe ariko udakunze kuvugwa cyane. Uwitwa Nemeye Platini uzwi ku kazina ka Platini mu muziki yabwiye igitangazamakuru gikora online ko gukorana n'ikigo nka One Presenter Management Service ari umugisha kuri we ndetse ku Banyarwanda muri rusange, ko ari ibyo kwishimirwa ndetse ari ibyo kuratwa. Ni mu kiganiro n'abanyamakuru cyabereye Abuja mu gihugu cya Nigeria, ari naho kandi hemerejwe umuhanzi nyarwanda Platini nk'umuhanzi mushya ugiye gutangira urugendo rwe rushya muri iyi lebo cyangwa se muri iyi nzu itunganya umuziki. Abari batumiwe muri icyo kiganiro bahaye umugisha urugendo rwa Platini nk'uko byatangajwe na Pose Nigeria ku rukuta rwayo rwa Instagram, rukurikirwa n'abarenga miliyoni eshatu. Basobanuye byinshi bikomeye cyane ku masezerano akomeye cyane ndetse yagiranye Nemeye Platini yagiranye na One Presenter Management. Byavugishije abatari bake ndetse ibintu byinshi byagiye bivugirwamo ni bigiye bitandukanye byinshi. Ku rukuta rwa Instagram rwa Pose Nigeria ubutumwa bashizeho buragira buti agahigo gashya k'amasezerano hamwe na One Presenter International Management Service, umuririmbyi mpuzamahanga mu njyana ya Afro. Platini Nemeye uzwi nka Platini yakoze agahigo ko gusinya amasezerano na One Presenter International Management Service. Ibi byatangajwe mu kiganiro n'itangazamakuru mu buryo bwo kumenyekanisha iki gikorwa mpuzamahanga muri Abuja uhagarariye ndetse akaba yavuze byinshi mwo gushimira by'umwihariko uyu muhanzi wemeye akanakira ubutumwa bwabo muri rusange. Nyuma y'icyo kiganiro kandi n'abanyamakuru cyabereye Abuja muri Nigeria, mu kiganiro umuhanzi Platini yahaye kinyamakuru gikora online yavuze neza ko yakiriye neza gukora neza amasezerano n'ikigo mpuzamahanga cya One Presenter. Yagize ati murakoze cyane gukorana na One Presenter Management n'ikigo mpuzamahanga mahanga nizera yuko mu gihe runaka kuba ndi gukorana nayo nzagera kuri byinshi kandi nkagera kure ni uko nkagera mu bushorishori hahandi ntabasha no kuba nabasha kwimanura uko mbonye. Uyu namwe mu magambo Platini yakomeje kugenda atangaza uyu munsi wa none nkuko twagiye tubibabwira. Uyu munsi rero umuhanzi witwa musanzwe mumenye muri benshi, mwakunze muri benshi, bamwita Eddy Kenzo, nibwo nawe ubwe yakoze impanuka bimwe mu bitakiriwe n'abakunzi be mu buryo bugiye butandukanye. Eddy Kenzo ni umuhanzi wo mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda, yakoze impanuka Imana ikinga akaboko. Iyi impanuka yabaye mu gitondo cyo kuri wa gatanu yo kuri wa kane tariki ya gatanu Kanama. Eddy Kenzo yari atwaye imodoka ava mu bice byo mu majyaruguru ya Uganda ageze mu muhanda wa Masaka, imodoka
igeze mu muhanda wa Masaka, imodoka imurusha imbaraga ita umuhanda, ariko kubwiye kubw'amahirwe ndetse n'ubushake bw'Imana uyu muhanzi ntiyaza kuhasiga ubuzima, ariko arakomoreka. Eddy Kenzo yarokose impanuka, amakuru avugwa ko Eddy Kenzo yavunitse ikiganza nyuma y'impanuka yakoze, Imana igakinga akabari. Katubashimire mwebwe musanzwe mubona natwe mu buryo bugiye butandukanye n'amakuru menshi tugira tubagezo. Witeka abahiri ndetse abane namwe muri byinshi bigiye bitandukanye. Cyao cyao, ndabakunda cyane. Nge nitwa Tewo ku isonga kaza Ibendera TV. Nizere ko mumeze neza umunsi kundi uko bukeye nuko bwije.